Ntumbyige. Ntumbyige. Ntumbyige, tukabyigana si. Nitwa Oscar Dushime, naho yo yitwa Aline Gahongayire. People, you people, you need to mind your business. Sometimes nyine ubuzima, none se buriya yatwise nta mugabo? None se umuntu atwita gute nta mugabo? None se buri mugabo yamukuye? None se uzi bimeze bite? Uyu munsi ntuzi niba ndi married cyangwa ntari married kubera ko utabonye ubukwe. Ni umuhanzi w'icyamamare mu ndirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana. Ndanyuzwe mu mutima wanjye. Akaba umwanditsi, akaba n'umukinnyi wa filime wamamaye mu yitwa Ikigeragezo cy'Ubuzima n'izindi ari gutegura muri iyi minsi. Paul. Haleluya. Paul, ufite byinshi byo gukora, ushobora kumbwira cyangwa nkigendera. Gusa igitangaje ni uko atari muri gahunda yo gukina iriya filime, ahubwo yagiye aherekeje abagiye gukina, birangira ahubwo ariwe uhiswemo nk'umukinnyi w'imena. Anyway, ngiye mbaherekeje, ngezeyo nsanga abari gutanga.